Guys, murabona ko iyi ngiyi ari imashini. Urabona hano muri settings zose, ariko mu by'ukuri ntabwo ari imashini, ni telefone. Reba hano muri folder zose, urabona ko bimeze nk'imashini. Ahantu hose ndajya urabona ko ari imashini nyine, ariko mu by'ukuri iyi ngiyi ni telefone. Dore aya ni ama application mfite muri phone yanjye. Rero niba ushaka ko nakwigisha kano kantu uko bagakora, nkakwereka uburyo wafata telefone yawe ukayihindura nk'imashini, ukajya urakora ibi byose nk'imashini, reka nsearchinge Google urebe ubona irahita iza. Dore Google ngiyo hejuru yaje. Rero nimba ushaka ko nkwigisha gukora aka kantu, binyandikire muri comment, usharinge iyi videwo igere no ku nshuti zawe n'abavandimwe, ukande like, ukande follow na subscribe kuri YouTube, ubundi umbwire rwose ndahita mbigukorera. Thank you.